Turi mu cyumweru cyo kwibuka ku nshuro ya 31 Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Dukomeze kwibuka twiyubaka. Mbahaye ikaze nanone aho tugiye kurebera hamwe amategeko y'Abahutu, ibi bikaba igihamya simusiga cyitegurwa rya Jenoside yakorewe Abatutsi. Amategeko 10 y'Abahutu ni ikimenyetso cyitegurwa ritaziguye rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ni mu gihe abahezanguni biyemeje kuyihakana no kuyipfobya bakunze guhoza mu kanwa no mu nyandiko zabo ko ihanurwa ry'indege ya Perezida Habyarimana Juvenal ari ryo ryatumye Abatutsi barenga miliyoni 1 bicwa mu minsi 100 gusa. Imwe mu nzira rero abategura Jenoside bakoreshaga no gutandukanya abaturage, buri tsinda rigahabwa izina ryihariye rikagenderwaho babatandukanya n'abandi badahuje itsinda. Hanyuma rero abibasiwe batangira kwamburwa ubumuntu. Habaho kandi kwigisha abazayikora abatagira aho babogamiye bakibasirwa, abazicwa bagashyirwa ku rutonde, hagakurikiraho kubica, ariko nyuma abategura n'abateguye uyu mugambi bakazabihakana. Ibi bikorwa igihe kirekire, cyangwa se ibi byakozwe igihe kirekire kugira ngo abazakora genocide bazabe bariteguye bihagije. Amategeko 10 y'Abahutu ya Gitera Habyarimana Joseph wari umuyobozi w'ishyaka rya Aprosoma ni ikimenyetso rero simusiga cy'urwango rwabibwe mu myaka 35 rutegura gukora genocide ngo se banabitegura. Aya mategeko rero ya Gitera yerekana ko guhindura Abatutsi abantu babi byatangiye kera, ahubwo batangiraga kwicwa mu mwaka w'1959 bakangwa urunuka, abandi bagacibwa mu gihugu bakagirwa impunzi mu bihugu bitandukanye, mu bihugu bituranye n'u Rwanda n'ahandi. Amategeko 10 y'Abahutu ni imwe mu nzira nyinshi zakoreshejwe habibwa urwango hagati y'Abahutu n'Abatutsi rurakura rugeza u Rwanda kuri Jenoside yakorewe Abatutsi. Kuwa 27 Nzeri mu mwaka w'1959 ubwo yari ingoma muri Butare mu mitingi ishyaka rya Aprosoma imbere y'imbaga y'abanyeshyaka benshi, Gitera Habyarimana Joseph yasohoye bwa mbere amategeko afite iri buriro rigaragaza ko rifite inkomoko muri Bibiliya. Atangaza amabwiriza ngo guhera ubu akomeza avuga ko umubano w'Umututsi n'Umuhutu ari umufunzo ku kuguru, ni umusundwe mu mubiri n'umusonga mu rubavu. Nyuma yo kugereranya umubano w'abantu n'abandi nk'indwara nangwa se udukoko turyana, Gitera yongeye kuvuga ngo ntituzongere kwemera nangwa se kwizera Umututsi. Ngaya rero amategeko ya Gitera. Irya mbere ngo guhera ubu emera kandi wizere Imana gusa yonyine hamwe n'ubushobozi bwawe, ntuzongere kwemera nangwa se kwizera Umututsi, ntuzigere wongera kwirahira Umututsi yuje ubwangwe, ntuzigere ujya inamba nawe, kamere k'Umututsi n'ubushukanyi. Arongera ati ntukagire umubano nawe, kubana n'Umututsi no kwihambiraho urusyo. Arongera ati uwahora Umututsi inabi yagize nta Mututsi wasigara mu Rwanda. Guhora si byiza, ariko kwirinda umwanzi nangwa se kwirwanaho aguteye birateganyijwe mu mategeko yose. Ntuzasambane n'Umututsikazi, kubarongora ntibibujijwe, kubajabaho niwo mwaku nangwa se kubiyomekaho nk'uburondwe. Ntukabeshye nk'Umututsi, ahubwo jya uvuga ukuri kose. Amayeri y'Umututsi ujya uyagaragaza yose. Ntuzibe nk'Umututsi, musingize yibe. Akomeza avuga aya mategeko agira ati kurarikira abagore babo nangwa se abakobwa babo ni nabi, nta kimero barusha abacu, ahubwo babarusha ingeso nyinshi zitari nziza. Yakomeje mu mategeko ye nanone agira ati
ntukararikire iby'abandi nk'umututsi cyangwa se sohoka ninjire by'umututsi. ni umwaka uteye ubwoba biragatsindwa i Rwanda. Nyuma yo gutangaza rero aya mategeko 10 y'abahutu yanasohoye mu kinyamakuru cya Aprosoma nk'ijwi rya rubanda rugufi, ingaruka z'aya mategeko ntizatinze kugaragara kuko mu mezi abiri yakurikiyeho abanyeshyaka ba Aprosoma na Preme Hutu bisunze aya mategeko maze batangira kwica abatutsi, gusahura no kubatwikira. Ibi byakomeje mu myaka y'igihumbi 1960 n'igihumbi 1961 ndetse no mu mwaka w'igihumbi 1962. Bivuga ko rero ibi bikorwa byahitanye abatutsi bagera mu bihumbi 25 mu gihe hose naho abasaga ibihumbi 400 bahungiraga mu bihugu bitandukanye birimo ibyo muri Afurika n'ahandi. Abatutsi basigaye mu Rwanda bakomeje gukorerwa itotezwa rikomeye, babaho nk'abatagira igihugu, ntibanganyaga rero uburenganzira n'abandi banyarwanda, ari nako bicwa. Umushakashatsi rero akaba umusesenguzi kuri genocide yakorewe abatutsi Tom Ndahiro yavuze ko amategeko 10 y'abahutu yanditswe na Gitera yari yuzuye urwango rwinshi ndetse akaba yarabaye inzira itaziguye yaganishije kwitotezwa n'iyicwa ry'abatutsi. Yagize ati ni amategeko yari yuzuye urwango, umuntu wumva ko mugenzi we hari uburwayi ubu burwayi rero ati ubundi uburwayi urabwikiza, waba ari umusonga ukawushakira imiti, waba ari umusundwe ukawuhandura ukanawica. Uko rero ni kwa gutegurwa kwa genocide kuko byose bigaragaramo muri ayo mategeko. Yongeyeho kandi ko icyambere ni ukuvuga ko abantu badashobora kubana, cyangwa se kuvuga ko abantu badashobora kubana harimo kwambura abantu b'umuntu icyo kintu cyo kwita abantu imisundwe, kuvuga ngo abantu bicaye ku bandi n'urwango rwahemberewe kera. Kuba nta hantu na hamwe bigaragara ko aba bantu babibaga urwango bigeze rero kubihanirwa, nangwa se ngo habe hagaragazwa aho babihaniwe. Ibi bishobora rero gusobanura ko byari bishyigikiwe ngo n'ubutegetsi bwariho icyo gihe, niko mu magambo ye yarimo avuga. Mu kwigisha urwango kwa Gitera ntibyarangiranye n'ibyo yanditse mu mwaka w'igihumbi 1959, dore ko muri iryo jambo yatangarijemo ayo mategeko 10 y'umuryango y'urwango. Yanatangaje ko ngo abatutsi bashobora gushira mu Rwanda. Uyu Joseph Habyarimana Gitera niwe wasobanuriye Perezida Habyarimana ko umugore ati umugome hari umututsi mu nyandiko. Iyi nyandiko rero yise iyo gutanga umusanzu w'icyo yise Protocole de la Conciliation Nationale entre les Rwandais kuwa 7 Gicurasi mwaka w'igihumbi 1976 igenewe Perezida Habyarimana. Iki gice rero kimwe cy'iyo nyandiko cyandukuwe muri Kangura nimero 6 Ukuboza mwaka w'igihumbi 1990. Iyi nimero ya Kangura akaba hari nayo yasohoye amategeko 10 y'abahutu. Gitera yandikiye Perezida Habyarimana ngo arimo hasubiza ku kibazo yari yamubajije ngo abahutu n'abatutsi bapiki. Gitera agasubiza ko bapfa ubutegetsi n'ububi bw'abatutsi. Gitera avuga ko abatutsi ari abagome bakaba n'abicanyi, akanasobanura n'uburyo bakwiye kuba ku mugozi. Amategeko rero yiwe ni nayo yagendeweho na Hasani Ngeze mu mwaka w'igihumbi 1950 asohora andi mu kinyamakuru Kangura. Ibi byabaye rero hirwa rikomeye yo gukora genocide. Gitera rero yavutse ku wa 12 Kanama mu mwaka w'igihumbi 1920 ikinteko Butare, ubu ni Isave.
yagaragaje inyota ya politike ubwo yigaga muri seminere nkuru ya Nyakibanda, aho yaje kwirukanwa atarangije ifishi rero yo mu Nyakabanda yerekana ko impamvu yirukanwe harimo ko basangaga hadashobora kuzavamo umupadiri mwiza ngo kuko icyari kimurimo hari ukuzavamo umunyapolitike wa mbere mu gihugu uzahindura amatwara y'u Rwanda. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu na karindwi yakajeje umurego mu bikorwa bye bya politike, cyane cyane iby'ivangura no kwanga abatutsi, aho yiyitaga umucunguzi w'abahutu. Tariki ya mbere Ugushyingo mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu na karindwi, Isave Gitera hari kumwe n'abandi bagabo nka Munyangaju Aloys, Gasigwa Germain na Sindikubwabo Theodore bashinze ishyirahamwe baryita Aprosoma. Iri shyirahamwe ngo ryari rigamije kuzamura imibereho ya rubanda nyamwinshi. Wa 19 Gicurasi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'umunani, Gitera yashinze ikinyamakuru acyita Ijwi rya Rubanda Rugufi. Iki cyabaye rero ikinyamakuru cya Aprosoma, anagikoresha mu kugaragaza amatwara n'ibitekerezo bye. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda, kuwa 15 Gashyantare Aprosoma yaje guhinduka ishyaka, gusa intego yakomeje ari yayindi kandi nta mututsi winjiragamo. Gitera yarayibereye umuyobozi. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na gatanu, Perezida Girwari Kayibanda yafashe icyemezo cy'uko amashyaka yose avaho hagasigara hirye gusa. Ibi byatumye na Aprosoma yivaho nyuma y'imyaka ibiri, no kuvuga mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na karindwi. Gitera yahise yinjira muri MDR Premehutu, ryari ishyaka rukumbi mu gihugu. Yahise hagirwa umudepite kugeza ubwo Kayibanda yahirikwaga ku butegetsi na Juvenal Habyarimana mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatatu. Kwa 16 Gicurasi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na karindwi, Gitera nibwo yapfuye afite imyaka 67 y'amavuko. Hafatwa nk'umwe mu batangije kandi bakigisha ingengabitekerezo ya Jenoside, by'umwihariko guhimba no kwigisha amategeko 10 y'abahutu. Ngayo nguko rero ayo niyo mategeko 10 y'abahutu, ndetse na Gitera Habyarimana wayashinze cyangwa se wayashyizeho ndetse akanayamamaza. Dukomeze kwibuka twiyubaka.